Lisan na Messi, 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 on Mbappé, Trefitina! Attention, pass card, pass card, pass card, pass card! Corner! Fitina on Borenga! Sisirendre! Fitina on Borenga, Fitini Habine! Omborenga fitina bamupima fitiri hahabine zamuka na sisirendre afite shampo meshatu zamurupira na ukaraga mbakumbuje umwata kuzatakira ikipe ya Rayon Sports ariko nawe arimo arareba iyi match yaryohewe arimo arareba uburyo imipira icaracara imbere y'izamu mbega byiza pre-season ibwa yonyine iraryoshye ndibaza championa pre-season hano hari ubuzima ngwino uby'ubuzima kuki uteseka muze mu ry'ubuzima sohoka na famiye kuri match ya Rayo biba bihuriyemo bimeze nk'igitaramo cy'abahanzi harimo umupira harimo basket harimo tennis n'ibindi ibyo ni byo byinshi musanga kuri match ya Rayo iyi ni raha tu ni ibirori Fitina Ombarenga w'ibihahabine shampo meshesha tu arihuta cyane kabisa biraryoshye kumureba summer signing kabisa very nice n'abagize uruhare rwose kugira ngo uyu mukinnyi yinjire mu ikipe ya Rayon Sports Imana ibahe umugisha so nice so nice so nice kabisa great kina neza cyane ikipe yagorera kwa victory victory zamura umupira ariko Ganijuru Eli ukora uragenda urarenga mpira no kurengurwa n'ikipe ya Gorilla mpira no kurengurwa n'ikipe ya Gorilla kina neza cyane Ganijuru Eli Ganijuru Eli Ganijuru Eli cyo kumpira muri mbere cyane gara buryo gada subira inyuma power play power play power play like PlayStation reba power play sha gukina umupira biroroshye ariko nanjye mbona power play kina nanjye mbona nakina power play akina umupira ukabona ni ibintu byoroshye nta muntu n'umutabikora hari abantu Imana yaremeye gukina umupira nk'uko na wasira Imana yamuremeye kuvuga power play Imana kuremeye gukina umupira reba uburyo atwara umupira Omar Nyinga tanga pasi neza cyane sinarabi cyane Ishimwe Fiston abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bari bicaye kuri bench bose bahagurutse bari kwishyushya bari kwishyushya kabisa dore Messi dore Messi dore Rayo Rayo ni nka Barisa ya 2008 yayindi irimo Xavi Busquets na Iniesta yayindi yatangaga pase bimeze nka PlayStation Haj tanga pase neza cyane kwa Ganijuru dore Ganijuru close ari ku mpira bawukora uragenda urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sports Messi safe Richard Aimable kwa Omar Nyinga Debo Omar Shaw kina neza cyane tanga pass kwa Ganijuru Eli Ganijuru tumekompira mbere cyane Ganijuru ari kumpira papre ati gabanyaho gace mutoto wa BJ mwana w'i Bujumbura kina neza cyane papley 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 bravo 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 aya bonga ti bravo papley sunika baro rimwe kabiri gatatu gadi wikurikira umupira famiya yawe iragukeneye safe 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 tumekumpira mbele cyane kwa Pascal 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 ari kumpira ugeraho warenze pira ugeraho warenze
simfuzi abwira Gadi ati tuza kina gace gace nta kibazo ati sizumpira inyuma si offside tuza nta kibazo ati tuza utereka ngo ntaribi Uwimana Kebe chome kumpira muremure cyane ariko Omar Nying reba uburyo akina uyu ni urukuta rw'idakari uyu ni urukuta rw'idakari Omar Nying urukuta rw'idakari Rayon Sport yagiye kugura sima amatafari amarangi ndetse na betu bwayo idakari yizana muri defense yayo Omar Nying Omar Nying iwabo wa mutazira Thiago nuje no kumugeze nkora nyambaga urasanga yitwa Thiago he's like Thiago Silva arekira sati yes uravuga kuri wasiri nibyo nanjye nabyiboneye attention cereza cyane gani juru ha jiragua izami ibiti bitatu byose byambaye ubusa hajira gwa byagusabaga guhuwa ku mupira gusa ngo fu hajira gwa ni huwa ku mupira gusa umupira bari kujya mu izamo iraguha haji andika amateka haji utsinda igitego hajira gwa ari ku mupira kona y'ikipe ya Gorilla Abuba Sibomana aganira na Kirasare aturi yavemo nuri yavemo iyi ni pre-season game match ya gishuti kabisa match ya gishuti ari na kumusivuza avuga ko Darcy irakoze bati wararire mu kanya gato haji byamusabaga guhuha ku mupira gusa ngo kwa kundi bazimyaga buji kwa kundi bazimyaga itara rya gatadoa wasiri umunyakigali numba z'uburyo abizi byamusabaga guhuha ku mupira ngo byonyine nkuzimya buji nkuzimya itara ari ku mupira awukoraho uragenda ujya hejuru izamu yari yamaze kuryama yasinziriye ariko birangira umupira awubuze kabisa shimira cyane abantu mwese turi kumwe mukomeze muze munishyura ariko buriya ntago mwajya muza mukishyura ku buryo nta macho ngangurira amafaranga menshi atacu fisto ari kumpira awukorora genzura renga gani juru eli sezo mpira inyuma kwa Omar Nying Omar Nying chome kumpira muremure cyane kwa Eli gani juru ari kumpira awukina nabi nimero 24 nimero 24 bugingo bw'Imana akima bugingo akima ariko nushaka kugiyongeraho bugingo bw'Imana akima bugingo duhabwa n'Imana akima bugingo Imana itwihera akima akaba agiye kwinjira mu kibuga mukanya dore haji re kumpira muri surface habura wa mwateka ikipe Rayon Sport izazana ngo azatsinda igitego hano oh la la mwataka wareye uri gutinda uri gutinda hano uri turagukumbuye ngwino uze mu bintu byawe mwataka wareyo mwataka wareye uri gutinda iyi match nkubariye ibitego byawe bitatu wagombaga gutsinda iyi yari hat-trick yawe nimero 16 nimero 16 number 16 gani juru Eli is out aje hanze asimbujwe
asimbuwe na bugingo bw'Imana akima.